Nshuti z'ikiganiro ntayorwa, ikiganiro kigaruka ku ngingo zitandukanye z'ubuzima, tubahaye ikaze, tubashimiye uburyo ki mukomeza kubana natwe mu kiganiro cyacu ku ngingo zitandukanye tugenda tubategurira. Uyu munsi rero turabagezaho ingingo yo kugenda n'amaguru ahantu hitaruye umujyi, hari ibimera bitandukanye nko mu ishyamba, ukuntu bigira uruhare mu gufasha umuntu kugira ubuzima bwiza, cyane cyane ubuzima bwo mu mutwe n'ubuzima bujyanye n'ibyiyumviro, kandi bigatuma yumva ameze neza mu bijyanye n'imihumekere ye. Noneho n'abantu bemera, bafite ukwemera gutandukanye, bikaba byabafasha kwihuza n'iyo myemerere yabo nyine, kuko iyo bafata umwanya bakagenda bituma baceceka, bakumva bo ubwabo, bakaganira hamwe nabo ubwabo. Muri kino kiganiro rero ugikurikire ukigeze kuva kirangiye, uze kwiyumvira ibyo tuza kukugeraho twaguteguriye, uriyumvira akamaro ko kugenda n'amaguru, wiyumvire uburyo ki umuntu ashobora kubitegura kugira ngo bigende neza n'ukuntu bishobora gukorwa. Kugenda rero n'amaguru ni ibintu bisanzwe, umuntu aragenda, ariko ibyo nshatse kuvuga aha ngaha ni kwa kundi umuntu agenda yitaruye urusaku, yitaruye imijyi, imodoka zihita, amazu yo mu mijyi, ukagenda ahantu rwose ha natire, abumva ururimi rw'amahanga, ha natire, aho wowe ubwawe wumva uri kumwe n'ibimera, birafasha cyane umuntu kumva amerewe neza. Usanga stress igabanutse, n'ibyo bita anxiety, kwa kundi umuntu aba yumva ahangayitse, ubuzima bw'ejo, ahangayitse kubera ibintu bitandukanye, biramufasha kugenda n'amaguru akumva araruhutseho gatoya. Iyo umuntu rero ari muri environnement, ari muri natire, abona ibiti cyangwa se amazi cyangwa se ikirere, akarerembura, akazamura amaso akitegereza ikirere, yumva bimufashije kuruhuka rwose, akumva amerewe neza. Ababyizeho basanze ko muri natire usangamo bifasha umuntu kugabanya urugero rwa cortisol. Cortisol uyu nguyu ni umusemburo umuntu agira iyo afite ubwoba, iyo afite stress. Ibi ngibi bikaba binyuranye na wa musemburo wa dopamine nakubwiye. Dopamine yo ni umusemburo w'ibyishimo, naho iyi cortisol yo usanga nyine itera stress, itera anxiety. Uwo muntu rero iyo agenda n'amaguru aba agira imeri nziza, akumva afite akanyamuneza, depression ikagabanuka. Kandi kugenda n'amaguru bituma kugera n'amaguru ahantu hari urumuri rwose rusanzwe, bituma umuntu agira akanyamuneza. Bityo akumva ameze neza mu buzima. Ni uburyo umuntu ashobora kwivura rwose ibibazo byinshi by'ubuzima bwe, cyane cyane ibibazo bijyanye no mu mutwe. Bituma kandi umuntu abasha kugira concentration, agatekereza, cyangwa nk'iyo umuntu ufite nk'ibibazo runaka cyangwa se nk'umwanzuro ashobora gufata w'ubuzima bwe, ashobora kubigenza gutyo, ugasanga bimugendekeye neza mu mitekerereze ye. Kugenda ahantu hari natire, hari ibiti, hari amazi, hari iki,
bifasha umuntu rwose ushaka nko guhimba nk'abahanzi. Akenshi hari igihe bitarura urusaku n'akaduruvayo gasanzwe ku buzima, ugasanga baritaruye, bagiye ahantu hacecetse kandi bakagarukana igihangano kimeze neza, kandi bigabanya umunaniro baba bafite. Igihe rero nanone umuntu yumva ananiwe mu mutwe, burya hari igihe nk'abanyeshuri biga, hari igihe baba bumva mu mutwe bitameze neza, bashobora, n'undi uwo ari we wese uretse n'abanyeshuri, ashobora gufata igihe akajya muri natire, ahantu hacecetse, ahantu abona ibimera n'amazi, environnement muri rusange nyine, bikamusubizamo za mbaraga, bikamusaba subizamo bwa buryo bwo gutekereza neza no gukoresha ubwenge bwe neza. Kandi bishobora kumufasha bikamara igihe rwose, kubera natire ukuntu imeze. Abantu bafite ibibazo byo mu mutwe, les troubles mentaux, nabyo ni umuti mwiza kugenda muri natire. Abantu bashaka gukora meditation bashobora kujya muri natire bikagenda neza, cyangwa se abantu bafite za emotion, bafite ibibahangayikishije, bashobora gukoresha ubwo buryo karemano bwa natire, ibintu bikagenda neza. Ubu noneho rero ngiye kukugezaho, kugira ngo umuntu rero abashe kugenda kandi icyo yari agamije akakigeraho, ni uko mbere yo gutegura urugendo, warutegura nka siporo iyo ari yo yose, uba ugomba gushaka inkweto zikwemera nyine kugenda muri natire. Ntago wajyayo wambaye za zindi za godire cyangwa za taro, za hotaro. Ntago wajyayo nanone kugira ngo bigende neza wambaye umwenda ugufashe. Iyo ni nka siporo nyine, wabifata nka siporo kimwe n'iyindi, ukagenda wambaye imyenda rwose ya siporo cyangwa indi myenda itakubangamiye, ituma nyine ubasha gutambuka neza. Kandi nanone ushobora kuhategura ukavuga uti urugendo rwanjye ndarukorera aha ngaha. Niyo utabikoresha igihe kirekire, ntabwo ari ngombwa ngo ufate umunsi wose. Ushobora kwiha igihe uti ndagenda mu minota 45 ndaba ngarutse, cyangwa se ndafata 30 minutes. Icyangombwa ni uko nyine wowe ujya aho hantu ukicara ugatekereza, ukagendagenda, ukareba, bigusubizamo imbaraga. Urahategura rero ukavuga uti ndagenda ngarukira aha ngaha. Niba utanahazi ukaba wabaza, bityo ugafata urugendo neza. Ujya wumva abantu bavuga ngo bagiye kuri Kanyarira, ngo bagiye ku ijuru rya Kamonyi, ngo bagiye hehe, ahantu hose hatandukanye. Burya nyine abemera Imana hari igihe babyita nyine ngo ni ukugenda kwiherera cyangwa kubonana n'Imana, ariko no mu buzima busanzwe n'utemera Imana yabikora. Ni uko kwihuza nawe ubwawe, ukiha umwanya nyine wo kwiganiriza uri kumwe na natire. Igihe rero wakoze nk'urwo rugendo, none wakwitwaza amazi, kandi igihe bigufata umwanya munini nyine cyangwa imbaraga nyinshi, ukitwaza ibyo gufungura, kugira ngo ni nka siporo nk'iyindi nyine. Iyo umuntu afite umwuma ntabwo ubasha gukora iyo siporo. Wabyitegura rero ukagenda ufite imbaraga zikenewe
n'igihe habayeho kugira inyota ukaba wabasha kugira icyo unywa cyangwa se urya mu gihe bikenewe. Hari nk'imineke, ni ikintu gisubizamo umuntu imbaraga ushobora gufata mbere y'urwo rugendo cyangwa se uri no muri urwo rugendo. Ikindi kintu cy'ingenzi rero ni uko biba ari ngombwa kubahiriza nyine iyo natire urimo, nayo bisaba yuko uyubahiriza. Ntabwo bivuze ngo ni mu ishyamba ngo ndagenda ngo mpate ibyo mbonye cyangwa nteme ibiti uko niboneye cyangwa nimpura n'agati karimo kumera nkarandure. Oya, nyine nawe urimo uriha imbaraga muri iyo natire, bisaba yuko na natire uyubahiriza. Cyane cyane nk'ibijyanye narindi mu kukubwira nyine ko ushobora no kwitwaza akantu ko kunywa cyangwa ko kurya. Niba ari icupa rya parasitike nyine wajyanyemo amazi, ntibivuga nanone ngo urarita aho ngaho. Urazi ko bibujijwe mu bintu byo kwita kuri environoma yacu. Ubu rero uba ugomba kubaza amakuru y'aho hantu ugiye, ukahagenda nyine uhazi neza. Ikindi cy'ingenzi ugomba kwitondera ni uko uba ugomba kumva umubiri wawe. Burya umubiri utanga ubutumwa. Niba tuvuge wumva wari urwaye ukavuga uti reka nkore runo rugendo, nkeneye kwisubizamo imbaraga, ariko wagera hagati ukumva urananiwe, ukumva ntago ubasha gutambuka, kandi we wari wihaye ngo ndagenda ngere ku musozi kano gace, ariko niba wumvisha umubiri wawe unaniwe cyangwa utabishoboye, wasubira inyuma ukagenda ukaruhuka, cyangwa ukazahagera ubundi ukurikije nyine wiha umubiri wawe, ukavuga uti reka ngarukiriza aha ngaha. Wakumva nabwo hari imbaraga nyine ugakomeza. Kandi nanone ufata umwanya rwose ukishimira ibyo bimera, ukishimira ayo mazi, bitanga ibyishimo n'akanyamuneza. Kubera ko akenshi nyine ntabwo tuba turi muri jugujugu, ariko iyo ufashe umwanya ukareba izo ndabo ukumva urazikunze, ukareba ayo mazi ukuntu agenda, utwo tunyoni turimo kuririmba, ibintu byose bigize natire ukabiha agaciro, usanga ari ibintu bigufashije cyane, stress ikagabanuka, anxiety nuko, n'ibindi bibazo byo mu mutwe, kandi imitekerereze yawe ikagenda neza, na creativity ikaba yaza mu mutwe wawe. Ni icyo rero nashakaga kukuganiriza, ni uguprofita nyine natire. Burya Imana yayiduhaye kugira ngo tugirire akamaro, ni ukuyiprofita, ariko kandi nanone tukayitaho, tukayibungabunga ku buryo buhoraho. Murakoze rero, mugire amahoro. Aka gafoto nashyizeho ni agafoto umunsi umwe nanjye nakoze urwo rugendo muri natire, numva ndabyishimiye. Natire ni ahantu umuntu ajya ukumva rwose urahumetse umwuka wa oxygene mwiza cyane, kandi ukitegereza ukareba uko iyo natire nyine ukuntu ari ibyatsi, uba wumva bisubijemo umuntu imbaraga. Uzabigerageze rero, uzambwira ko nawe byakugiriye akamaro. Murakoze. Aho wabikorera hose hapfa kuba hitaruye urusaku, amazu, jugujugu abantu birirwamo, haba mu kabande se, haba ku musozi, haba ahantu hari amazi niba uturiye amazi, haba se ahantu muri jaride haba indabo. Ibyo nabyo bishobora kukugirira neza, wowe ugaprofita nyine iyo natire. Murakoze rero, mugire amahoro. Imana ibarinde.